mu njyana ya hip hop and rap ni Mr. Kagame ni imwe mu ndirimbo ze zakunzwe hanyuma rero turagarutse nk'ubusanzwe hari byinshi mwari mumukumbuye mu mwifuza kongera kumubona bamwe avuga batese yahunze igihugu asari cyaha shinzwe kwa akanakirimo Mr. Kagame sava sava be umeze ute da na kwanza freestyle abana bakaniye cyane barashaka imbunda ya danje nanjye nabakomye cyane ngo nkure kugweho na kwame kano kazi n'ingorane yu ku bantu badafite power yo ntandukanya n'utwo twana nge nditayari ntitwanashwana ubaze story za Mr. Kagame ini give you ready busy your game niyo yaguha uburyo bwose uvuga utirwa rimwe kareka byose. Whoa, ariko turaza kwitsa n'ikindi kintu cyatumye tugwamagara uyu munsi nyine so sa wenda ni ntagarugambira no muri studio za Flash TV sa nkuwitsa cyangwa se sa nkuvuga ku mateka ya muzika yawe. Okay, murakoze. Muziki no utangiye officially muri 2013 iri nko kurangira hagiye ndiba yari ni mubimbaza mubimbaza sa nkuwitsa no twumve Nusha kumufate asumu yapanya cyangwa umufate nk'icyana kinare ndamuka memutse ni muza bimwe ya ngira ngo nyuma y'iki gihe rira gisora yari injyana ya mbere yaririmbagamo biza guhinduka ahindurira muri hip hop and rap araza arakubita afatanya n'abahanzi banyuranye mu minsi ishize mu mera hafi za 2019 kugeza aka kanya Mr. Kagame asaga nk'aho ari busy cyane yasoye mu ndirimbo yitwa igorofa yego ariko ntiyakora ibintu by'ama interview cyane nk'uko byari bisanzwe oya sinuko na namu interview menshi ni bitaramo byari cyane ngo izariza banje izo wasoye zakunzwe simbizi we nine yarakunze ariko si ku rugero nk'urwo intubimbaze nizo usubira uvuze hanyuma uyu munsi rero ngira ngo uko winjiye muri studio za Flash TV Celebs Magazine ishusho ntabwo ari isanzwe me nagira utere kano karirije sanashyize arya kare aba habi soko za habi nyogosho ni nshyashya n'imyambarire uyu munsi ndabona ari bishya kabisa ni ibisanzwe rero kumba meze tu okay weekend imezite weekend ni fresh nako minsi yose konsigaye mbona ari weekend kuko abantu kwemenya ngo ni kuwa kanga uraryama ukabyuka ukongera ukaryama. So Mr. Kagame ngira ngo wenda ku bantu bataraguherutse waruhugiye mu biki byari bimeze bite muzika yawe wenda niyo tunagiye kuno kwibandaho nta kintu nta gutiye kure kujya muri private life yawe Mr. Kagame muri mu nzira karantine niki utuzaniye kuri munsi agize chance mbere yuko ino lockdown ibamo hari ndirimbo nayo nakoze mba mfite indirimbo nyinshi mu masaza cyangwa wongeye ijwi ryawe urakoze ntabwo banyumvaga fresh ntabwo ari byo ni muri mbere yuko ino lockdown izaho nyine batangira no gufunga n'ibiki hari indirimbo nayo narakoze nyine ariyo nahise nsohora ejo bundi ku bindi ni ibisanzwe nyine twabikoraga twajyaga muri studio bisanzwe ariko utabona nyine nta movement ihari cyane muno muri showbiz dusangira ubuzima bwawe muri lockdown byari bimeze bite Mr. Kagame yabayeho gute cyangwa se abayeho gute kudeja ntabwo irarangira nyine nk'umukunzi wawe utari guherutse nta bitaramo nta ki Mr. Kagame muri lockdown abayeho gute sha kuvuga ngo iyo ntagiye muri studio dusangize kuva mu gitondo kugeza nimugoroba sinibura hari igihe ngewe mbyuka nk'izi saa turimo hano muri studio cyangwa mbyuka saa munani za nimugoroba rimwe ubundi nkazinduka nta saha njya ngira navuga ngo meze gutya kuko ntago ibi bintu nkora mvuga ngo ngira boss umbwira ngo nuhagere izi size n'izi nta raporo utanga njye wi program ndayiha ngo rero hari igihe ushobora kuva muri studio nka mu gitondo tu
ukageza nka saa moya ikirimo ubwiye utashye urumva nawe uryama amanywa yose urumva ahubwo igihe mbyukiye rero nshobora kuba mfitanye gahunda n'abantu ariko kubonana ntago bigikunda mbe gushaka ahantu wicara hafi aho ngaho haba mu rugo sijya hafi yo mu rugo ukaba nawe witekerezaho ari nabyo bigaragara ngira ngo urumwe mu bahanzi bafashe umwanya wo gukora ntabwo bagiye ngo baheranwe n'irungu ndetse n'agahinda ahubwo iki gihe cya lockdown urumwe mu bahanzi bakoze ari nayo mpamvu uyu munsi hari ikintu waje gusangiza abakunzi bawe by'umwihariko mu kiganiro Celebrity Magazine bihagaze bite sorry hari indirimbo nshyashya washyize ahagaragara ni igihe ikubiyemo ubutumwa ni indirimbo yitwa Ntiza indirimbo yitwa Ntiza nakoranye na Brice Melody ubutumwa bw'umuntu nayumva ni uzajya wikorera mu butumwa n'ubundi ntabwo tuba twaririmbiye impinja ariko abakikubaza indirimbo ahagaragara nshyashya uti ubutumwa ubu uzabwikuriramo wowe ku giti cyawe nk'uwayihanze byirengagize uramutse uyumvise sanswe mba numva nyine abantu bayiririmbye bari gusaba urukundo tu muzinzira muzinzira nkuko nshobora kugusangana n'umuntu urukundo yinginga harusa urukundo asaba imbabazi hariya rero ntago haba harimo hariya ntago haba harimo kwinginga cyane ntago ari nk'ibisanzwe umubwira nti sigwa reka nanjye dukundane ndeye uko bimeze numva ikintu kiba mu gukundana muhora mu ngiye ntazi uko bimeze iyo mpamvu tuba tuvuga ngo ntiza nanjye numva ariko iki kintu kiratuma tubanza kwireba neza ijambo kuri ibi reka dusabe Pajo agira ikintu adufasha ino ndirimbo ni itwa Ntiza ni Bruce Melody ndetse na Mr. cyangwa ni Mr. Kagame na Bruce Melody indirimbo ni yanjye ni ya Mr. Kagame featuring ni Bruce Melody right so Pajo dushyireho Ntiza ya Mr. Kagame ari kumwe na Bruce Melody ariko hagati aho Kagame kuki mu bintu uririmba akenshi mu ndirimbo zawe muri iminsi ishize hakunsiga wibanda ku butumwa busa nkaho ntaho busa nkaho iki ntaho nyine gute ntago ndi kumva ikintu uri kuvuga ntaho nanjye ndashimije mu Rwanda ubwo ari kumva ibintu uri kumbwira busa nkaho bwibasira busa nkaho oya biterwa n'ubwo biterwa na sanse mu bimwe ndiri kumvamo uri gushaka impamvu ngo cyo kibazo nuko ugisoni ndirimbo Ntiza na Bruce Melody yavuzwe amagambo menshi cyane kandi urayazi cyanda yazi ako biterwa ayuza yahe na ni inkuru nyinshi ntago nazivamo ariko nyine nabwira ibikoza soni ibintu byo nta rukoza soni ibyo ni ariko ni kubavuze ariko twabanze tukayireba tubanze tuyirebe ariko reka mugani tuyirebe abanyarwanda buri wese akuramo amagambo buri wese kandi afite ukuntu yumva indirimbo ushobora kumva indirimbo y'Imana nkagira ngo ni urukundo rusanzwe baririmbaga no kumva inkundo zisanzwe ukagira ni Imana baririmbiraga turi kumwe na Mr. Kagame mubonye indirimbo ye nshyashya ni Ntiza ni indirimbo ifite amashusho nshya wavuga ko umaze iyi minsi waruhuze kabisa uri gucura ikintu gifatika ntiyababeshye ari ngombwa iki kintu kuri Mr. Kagame nabonye amashusho y'indirimbo ndakeka ko neza ntabwo kuri murongo mu Rwanda yakorewe kugira ngo umare n'abayikoze indirimbo twayikoreye Dar es Salaam korwa no witwa Kenny we usanzwe ukora Harmonize nako na ba Diamond Platinums muri label ya Diamond sije urwo nyarwanda biyongeye mu bakorewe na Young Kenny hari Tom Close hari Knowless Butera ni ndiye koreye Brice Fresh yeah Fresh so yeah Fresh yeah okay kabisa so idea tuze he ide nuko twakoze audio yakozwe na Madebeat twumva ni indirimbo nziza turavuga ati rero ino ndirimbo reka tunayishakire video nziza nyine ntibibe bya bindi hari igihe usanga audio iruta video cyangwa se ugasanga video iraruta audio tugerageza nyine ku maximiza ngo dukore niba ari audio nziza tunagerageza na video ize ari nziza tu hanyuma kuri ino ndirimbo Ntiza kumwe na Bruce Melody n'ubwa mbere Mr. Kagame ukoze indirimbo ikavugwaho byinshi bitewe n'amagambo runaka mwaririmbye si amagambo abantu bavuze ni amagambo mwaririmbye kandi atanga komantere atanga amakuru Ntiza hari ibintu byagiye bivugaho bavuga bati mu by'ukuri irimo ibishego byinshi cyane ibyo bishego birihe niko bavuga niko bavuga yandabyo ngira ngo tunakubitire kuri ubu butumwa uyu nguyu yagize ati basaza iyo ndirimbo
ndirimbo ya Mr. Kagame yaransekeje byatari ati tokeni niki se abavuga abahanzi nabo basigaye bahimba ibishego gusa ati tokeni ngo ibivugwa muri radio ni sample nyine y'urukundo tu eh ari ndiwo umaje wa mugane ngo bronze yabivuze ngo ruvuna bataka ngo niki ibyo ngibyo ni Brice wabiririmbye ariko ndibya sindimo yabuze ntago urumva nanditse kwange nawe yandika kwe ariko wabisobanura ariko gusa nyine muri make ubundi reka nsobanura indirimbo muri make ntagiye ijambo kuri ijambo kuri nini message nyine nibyo ngiye kugusobanurira mpereye nko kuri refrain wenda barahita bumva icyo yavugaga uri kuvuga ntiza nanjye numve ho ngirira imbabazi kuko nanjye si mbega ntago nzi gutereta kwitoa turira umuntu utabanje guca hirya nicyo wamutiraga nyine kuhita umubwira ati reka dukundane tu direct utatize iki nyine urukundo ntago uri kubyumva se ya ne n'urukundo tuba tuvuga naho ngiye gusobanura ijambo kurindi ntago byaba byiza uvuna batakane cyane ibyo muzabibaza Brice no bisona ko na urahari indimo ni yawe ariko nayisobanuye ndibaza ko abantu bayumvise kuko ni ikintu kwamba bambwiye bati ese ira dance yanyu ngo mugira gutya sinzi kuno mugira ngo sasa bariya buriya mutipe uramwishyura ukamwishyura nyina amafaranga yose hakaba harimo aho muzakorera umukobwa muzakoresha niba mumukeneye ababyinnyi aba bajama nyine nabo naba Diamond n'ubundi tu iriya ni crew ye yose n'abari abakobwa sha sinzi izina rye n'uni bari umwarabo n'iki wahariya nyine ngira gukigikira najyana n'uyu Mr. Kagame twagize amahirwe yo kubona ni indirimbo yakunzwe cyane by the way uyagize ati hi fresh ni Edson amutubwiri mutubarize Mr. Kagame ipoto abashinga ni ibiki ese utwatsi abapfura ni ibiki ratubwira bronze ariko ibyo bintu babyaje cyari ibi abantu ari kubyisomesha dore gihe cyo eh yabonye ipoto ubushinga ariko niba warabyanitse bisaka gabe no kuvuga ngo n'umurerega ndabamara amatsiko nta kibazo rwose no kuvuga ngo nakubwiye ko ari iby'urukundo ushobora kuvuga ntibajye bavuga se ngo urukundo rwashinze imizi ntago mpita ngenda gutya reka mbanze nshi hano kugira ngo uze kubyumva neza ashobora gusanga nk'uyu yatekereje ipoto mbese naririmba ipoto ry'amashanyarazi mu buntuza cyangwa ryizamu mu rukundo ntago bibaho rero ubwo ni slang mba nakoresheje nshaka kuvuga nk'uko bavuga ngo rwashinze imizi urukundo urabyumva nyine rwamaze gufatisha mwana nanjye rero na intego ariko paka reka nkubwire uretse muri asobanuze ntabwo twebwe paka afite ibintu ashaka kumva irahari indirimbira hari niba koko ari ubutumwa bubi burimo hari amashusho mabarimo hari inzego zibishinzwe oya by the way so sorry for that iki nakubwira cyo kumista kubera yuko kuri comments bimaze kubona ahangaha ntabwo bashinja cyo kwende mayo mfite amashusho mabi pe ariko amagambo arimo bari kubyumva nabi nibyo nagusobanurira niba bavuga nibyo ndi kuvuga ahubwo ukahita wanga kubyumva umva nkubwire niba bavuga ngo urukundo rwashinze imizi urukundo se rujya rugaragara ntago rugaragara nyine mu bikorwa n'iki ariko ntago wasanga ngo tuvuge wenda se iki cyitwa urukundo nirwo rwashinze imizi hano ku buryo ubona ngo ku kuboko niko kwitwa urukundo urabyumva nanjye rero mba mvuga ngo nashingamo ipoto nk'umwana muto nk'umuntu mushyashya kuko uje mu rukundo nyine urundi ukuntu ipoto riba rihamye ahantu hamwe nta muyaga urihuha nanjye ni uku naba stable mu rukundo sasa rero umva muri kimwe bronze uyu mutipe aratubirikanyije atubwira ngo n'uruguru ntabwo ikibazo wabajije uza kandi kantu ugomba kwibuka nuko ino ndirimbo ari njye wayanditse ikintu ndi kuyisobanuraho cyose rero mugomba kukemera uyu uri kubyumva ni njye wanditse ino ndirimbo ikintu cyose ngivugaho mugomba kukemera rero mwinyemeza ibintu nari gusobanura twe turimo turabaza bayida ariko se ahubwo ngo ikintu gishya ndibaza rero wowe ipoto yasobanukiwe cyari iri kuntera amatsiko cyane yego benshi bashimye indirimbo ariko se wowe feedback iri kukugeraho itari yabanyabantu bari kumbwira ko twakoze indirimbo nziza bajye no kuri YouTube bakore na subscribe barayishimye Mr. Kagame si byo mba urebe muri iriya kamera kwanza rero muri iriya muri koresha iri cyane iyo simbizi koresha iriya kwanza koresha iriya Mr. Kagame
iyi ndirimbo cyo kumbwira ngo ndahiri imbere y'Imana. Oya, be honest. Iyi ndirimbo ntabwo bagushinja yuko si bose bamwe mu bayumva cyangwa bayumvishije ntibagushinja yuko irimo ibishego. Ntabwo babinshinja. Niba habura abantu bari kuri côté négatif. Ariko nanjye nakwaje ntabwo hari bamwe bagushinja yuko irimo ibishego. Mpereye kuri wowe, mpereye kuri wowe turi kumwe hano. Ntabwo bigushinje njyewe. Oya, ntago nta bishego. Ntago naba sinaba ngiye gusara mpuze koko ntarasaze nkiri umwana. Ntago rero najya gukora ibyo bintu. Umuhanzi akoresha ishushanya mvugo. Ngira ngo niki wa. Urarega nshobora kuririmba urukweto. Uri kumva? Wenda nshaka kuririmba se wenda mu nda y'umuntu tu. Ntago se uje ugereranya umuntu ukavuga ati kanaka te nyine nk'igicupa cyako kakora. Niki ariko ntago uvuze koka koko icupa ryaho ka nyine fresh ubuvuze ko ari umuntu nyine uteye kuri yako kimeze nyine gutya igisaba ngabwo ko hanyuma iyi ndirimbo yaje no kuba ndetse abenshi ngira mu message ziri kuza nabagiye bishye bavuga bati indirimbo ihuriyemo Mr Kagame na Bruce Melody Gongs ni sawa cyane ahubwo wowe urabona ari kigiye kongera ku izina ryawe. Ntago cyabura ntago cyabura kubera ko icyambere ifite audio nziza. Okay, ibyo byuwenda abantu barabishimye uretse kano kabazo kari kuva hano ukagirana ibintu ariko namaze kukumva iri paka ntago nongera kumusubiza. Oya, no, ariko nyine ariko nawe umaze kukumva ugufata nkaho utari mu kiganiro. Oya, no, ariko nawe umaze kukumva nkumviye hano sure cyane pe icyanzu cyo zakumva niba utara niba utari kwirengagiza niba utu ntacyo zakunega iminsi ariko uyu nguye akuteza gatete by the way uyu nguye ati fresh netson ugarutse ati mubwire Mr Kagame ko mutubwire ngo indirimbo ni nziza ku bantu nkatwe nk'urubyiruko kuko ntatubeshye ko amagambo arimo tutayasobanukiwe kuko tuba tuyumva tuyashona. None nawe nabaje none eh ni nawe wabazaga iporo mu ndashaka abashaka gusaza bakiriya ya uyu nyawe ati mwiriwe rero abahanzi bacu sinzi umenya inspiration zabo zisigaye ari zimwe mu ati ubwo se gukora indirimbo maze waza kuyironkinga gusobanura message bikakuyobera ntabwo byamuyobeye by the way ahubwo nuko ibyo muri gushaka sibyo ari kubahereza mukumva ko atanabwiye ngo ni nacyo twavugaga aho ibyo bintu uwo muntu ari kuvuga reka musubize uwo muntu bimeze nko kuburana n'umuntu ataguha umwanya ngo uvuge uri kumva ubwo nta nubwo n'ubundi mwa mwakaburanye kubera ko arakomeza akubwira akakumvisha ikintu yego natume uvuge ntabwo nabwiye ni njye wanditse no ndirimbo Mr Kagame bwa mbere kugeza ku kanya Mr Kagame ibintu naririmbye ni wowe nimbisobanura babifata uko nguko niba bari kumva no nababeshya ibyabo reka gusubiza ibibazo isubiza biri politiko tujye muri family yo reka tubyite dusubizanye nk'abajama nk'abajama Mr Kaga iyi ndirimbo iri based on what ariko bayishyizemo abantu bakayireba kandi bayibona noneho ukaranabonye impamvu njye mbigumwe iri muri background irimo n'amashusho kandi iranasigara miranakomeza ariya flash it is based on what ngaba ducire mu make story yayo ni iyi nabivuze ni umusore ubutereta atazi gutereta biri romantique ngo banza ce hirya ce hino akahita arasa ku ntego ati ngiye ndashaka kudukunda intego ari nyine nibyo ndagusobanuriye nti ni wa muntu utabasha gutereta biri romantique niyo sije y'indirimbo uzahita arasa ku bimwe twavuga ngo ni gutereta gisirikare mbega ni kwimeze rero cyo kwabaze gusubiza neza reka